Turagukunda, abasore n'abakobwa. Esta kuva navuka do ntabwo ndanabikora. Turagukunda cyane. Ngwino tugende. Abasaza n'abakecuru. Ese wabaye iki? Akarusho abana bo sinakubwira. It's when TV. It's when Tandukanye n'iby'umugore wanjye. Gutya gutya. Rwande. Ngo garuka hano washinze. Imbere. Agiye. Imyenda yawe y'ubushwangira dusetsa rigira umusaza turi kumwe. Umeze neza ariko. Uzi izuba riri hano hanze? Ariko Mana yanjye. Ahubwo umva muhetse rero. Ariko ntaranakomeza ngo icyo muhamagariye amavuta urimo kwisiga wagira ngo ufite umugabo mushya pe, cyangwa araharisha. Byageze. Ni ka kazi kanjye nikorera nkagenda mu gitondo, ariko Mana yanjye. Yayaga nkwaye iwanjye tukamusangira ngo umva mubwire. Ngo kuki? Ni burayi. Ngo kuki? Umva ariko rero reka mubwire, ntabwo ibyo ngibyo ibyo mba mvuga ngo mwari yaba ari urwenya ariko mbikomeje. Ahubwo reka mubwire, wenda wowe uri nta kibazo, tubaye njye nawe dufatanyije umugabo nta kibazo pe, nakumva afite kubera yuko yabetse. Reka nkubwire, ntureba na cya gihe, ubona kubera ngo ujye uncungira amayira. Numvaga nshaka kumenya iby'ahandi, ariko abaye ari wowe ni ukuri nta kibazo. Uzi ko n'amakuru nyafite neza yuko na biriya bintu yabiguhaye. Ubaye ari wowe, ubaye ari wowe mama Esther. Oya reka nkubwire basi. Ngere mbwira ikintu cyatumye wamamagaye ngo sinazajya mu buriri. Nta handi hantu waba uzi, nta wundi muntu waba uzi amayira yaba ajya undi mugore. Sinakubwira ngo nimubona nzakubwira. Ejya yarabubwiye nubwo nabikubwiye pe, ndabizi neza niko mbivuga ntubyumva ko biriya bintu yabikora yarabimubwiye biri mu rugo. Magaye mfite ikibazo gisa nka cya kindi aharimo gake ariko. Eko Mana yanjye, muhereza simuka kumubona gihe kiwe. Sha wapi pe. Sha ntansubize ko nabikwemeye ko nzajya mugucungira rwose mfa kareka simiraka kumubona no kuva undi kuva cyagiye umubwira ngo nzajye mucunga, ntabwo mperuka kumubona pe, sinzi ahantu aba yagiye rwose. Ariko ukomeze undebere ma. Umva yarangiza akagukora ibintu nk'ibi akakwirukansa, nsigaye mvuga ni muri uwo nguno uryamye nashashe. Sinzamubona ari kumwe n'umugore, nzahita nkuhamagara icyo tuzamukorera. Kandi reka nkure ko uwo mba numva nabuze n'ibyo mvuga. Sawa sawa. Ubwo usibye na biriya bintu abaye ari nawe umusangiye nta kibazo nawe mfite. Ikibazo yabaye ariko mujye munyumvira njyewe mbaze nkubwize ukuri, ibyo uri kuvuga nta n'ibyo nzi, ariko Uriya musaza mbabara nyine ndaguhaga urugero, ntabwo nise umugabo wawe umusaza, ariko rwose Gusa nuko dukuze. Uzi uriya musaza koko. Amaye umusaza akuze. Turi mu bihe bimwe. Oya sha ntabwo byakunda. Ibaze nakunze uriya musaza, shobora ni umusaza pe. Reka ngende umwana we. Ntabwo ujya ubibona. Ndi umwana kuri we pe. Nkwizere cyane. None se kuko ntabwo unyizera? Reka none ndakwizera nanjye nawe ndabaye ari wowe. Oya. Nta kibazo naba mfite. Icyo kiganiro tukireke. Nicyo wampamagariye? Naringize ngo sibyo n'ibyo ngibyo. Naringize ngo undebe, ukomeze undebere da. Nimba hari naho uzi. Ariko ubu nambitsemo akantu, ubu nambitsemo akantu. Ntabwo uri Serine, ntabwo uzi ko uri umukobwa wanjye, ni inshuti yanjye. Sha mama Esther. Ese yagiye he wa mukobwa noneho wanjye? Akora nuko tukibonana. Esther. Yasuye abashuti, abavandimwe nabo. Ndabona n'isaha zingeranye rero, wa mukobwa wanjye ashobora kuba yakangutse. Se kameze gate? Araho. Reka njye kumureba. Ariko ibyo byose utekereza si byo. Gira umutima ugize ushitse hamwe, ahubwo reka tubikurikirane turebe mayira ahantu ajya. Ikibazo nyine ndabona wagira ngo sinzi. Biratinze cyane, biratinze pe. Mama Esther. Kandi gusa ngiye kubikurikirana. Yego.